Sirika na none nongere mfata uno mwanya nshimire mwese mukomeje kubana na gahunda zitandukanye za Rwanda updates mbonereho rero no gukomeza kubifuriza gusoza neza weekend ni kuva ku munsi wejo nibwo rero inkuru zari zikomeje kugenda zicicikana ku mbuga nkoranyambaga k'ikirunga cya Nyiragongo ucyarutse ndetse mu masaha y'ijoro nibwo abanyekongo benshi bisukiranye ku mupaka wa Goma bambuka mu gihugu cy'u Rwanda urwanda rwabakiriye neza rubafata neza ku buryo noneho aya masaha abenshi bari kuvuga ko nibagera mu gihugu cyabo bagasanga umutekano atari wose ngo baragaruka iwabo dore ko bakunze igihugu cy'u Rwanda bakaba bari kukita iwabo kuri ino saha rero nago ngarutse nkubwira kubijyanye niruka ry'ikirunga cya Nyiragongo ahubwo ngiye kugezaho ingaruka cyateje dore ko benshi bapfuye abandi amazu yabo arangirika hangiritse amazu arenga 500 ndetse kuri ubu ngubu imibare y'agateganyo kuko ni imibare ishobora kongera kwiyongera iragaragaza ko abantu 5 ari bo bamaze gupfa ndetse n'amazu 500 yasenyutse abantu bagera ku 800 bavuye mu byabo bahungira ku butaka bw'igihugu cy'u Rwanda reka ku buryo burambuye rero tubirebere hamwe 5 kuri 5 ni guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Lieutenant General Ndimo Constante yatangaje ko abantu 5 bahungaga iruka ry'ikirunga cya Nyiragongo bafiriye mu mpanuka yatewe n'umuvundo bakaba rero hakaba rero ngo hanasenyutse inzu nyinshi ndetse binakuye mu itangazo rikomeye yasohoye General Ndima yabitangaje ni mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru ndetse iki kiganiro cyananyuze kuri televiziyo y'igihugu RTNC ni mu gitondo cyo kuri uyu wa 23 Gicurasi 2021 uyu Lieutenant General akaba yavuze ko abapfuye ari abahungaga berekeza mu mujyi wa Seka uri mu burengerazuba bwa Goma amakuru dukesha ikinyamakuru Actualité akavuga ko kandi inzu zasenyutse zitari munsi ya 500 zirimo n'ibyumba by'amashuri byose biri mu gace ka Buhene kari mu nkengero za Goma Soki Makari usanzwe yatuye muri Buhene yabwiye iki gitangazamakuru ati inzu zacu zatwawe n'amahindure cyangwa se rava ibingibi rero ni bya bikoma bituruka mu kirunga yo kirimo kiruka ati haramagana y'inzu yasenyutse usibye abapfuye n'inzu zasenyutse ikirunga cyatumye abagera ku 5000 bahunga barimo rira barimo 3500 bari bahungiye ku butaka bw'igihugu cy'u Rwanda mu masaha y'ijoro ubwo ministeri yabisohoraga iki kirunga rero cyarekiye kuruka mu masaha y'ijoro ndetse abenshi bari bahunze basubiye mu ngo zabo gusa haracyari inkurikizi z'imitingito ya hato na hato idafite ingufu iri kumvikana mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo no mu majyaruguru y'uburengerazuba bw'u Rwanda imibare yatangajwe y'abapfuye bazize iki kiza n'inzu zasenyutse ni iby'agateganyo nk'uko natangiye mbikubwira ubuyobozi bubifite mu nshingano bwo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo byitezwe ko buza gutangaza ibindi bidasubirwaho ndetse turaza natwe gukomeza tubagezaho izo updates zose 5 kuri 5 tudatinze rero reka dukomereze n'ubundi ku makuru akomeje kuvugwa ku bijyanye n'iruka ry'ikirunga cya Nyiragongo ngi 5 kuri 5 rero turakomeza kubana nk'ibisanzwe mu ntangiriro z'amakuru twabikomojeho ko amakuru atugeraho hari uko ikirunga cya Nyiragongo cyo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kirimo kuruka reka twerekeze mu karere ka Rubavu turi kumwe na mugenzi wacu Fred Ruterana Fred wiriwe neza mwiriweho Fred Ruterana uratwumva ndabumva neza kanzayi aho ngaho mu karere ka Rubavu mwebwe yo murebesheje n'ijisho mama muri kubona igoma uko byifashe ikirunga cya Nyiragongo kirimo kuruka duhishusho tubwire byifashe bitaho ngaho abaturage bari aho ngaho bameze bate bafite impungenge tubwire uko byifashe mu muri aka kanya ho i Rubavu nibyo koko na nubu ngubu aka kanya ikirunga kiracyakomeje kuruka gusa ntago turamenya niba ari ikirunga cya Nyiragongo cyangwa ari cya Nyamuragira
gusa nkuko wowe na maso yaduhaga ukabonaga kino kirunga cya Nyiragongo nicyo cyakigaragara cyane ariko uyo ubonye ukuntu kirunga kiruka urasanga biri inyuma y'icyo kirunga cya Nyiragongo gusa kano kanya ntago turamenya cyangwa se twifashisha abanga ntago baratubwira amakuru yo kumenya ikirunga nyacyo kirimo kiruka gusa andi makuru navuga ntago dufite ntago biragira ku butaka bw'u Rwanda ndetse nanone nigoma bishobora kuba bitaragirayo aka kanya rero mpamagara ubu hari indege ziva mu gihugu cya Repubulika iharanira demokarasi ya Congo turi kubona mu kirere zerekeza aho iki kirunga aho kiri kuruka kuko kano kancyo nakubwira ikirere kirimo kirasa umutuku cyangwa se ibara ry'umuriro nk'uko murizi ariko nanone nkaba mbona hari n'indi myotsi isa nk'umukara igenda izamuka kucyo warumbaje kijyanye n'abaturage birumvikana bakibimenya navuga ko bamwe bari batangiye gusa nk'aho bahungabana bakwira imishwaro bagenda abandi bagaruka kurya ina bamwe bari bagerageje guhunga cyane cyane nk'abari mu mudugudu wa Dagazani mu murenge wa Cyanzarwe no mu mujyi wa Gisenyi urabona abaturage ntago batekanye kuko baracyahagaze baracyakeneye kumenya amakuru hari n'imodoka navuga nyinshi ziri mu bice bya hini mu murenge wa Rubavu zirimo zivayo zigana za Rubavu ariko unyemereye kano kanya ndi kumwe n'umuyobozi w'akarere ka Rubavu ni Habyarimana Gilbert meya turagira ngo tubwire aka kanya bimeze gute ese koko byaba byageze mu Rwanda kubona abaturage basa nkaho bahagaritse imitima wababwira iki muri rusange mu rwego rwo kugira ngo nibura bamenye amakuru y'ibiri kuba ya murakoze icya mbere ntabwo byari byagera mu Rwanda nta nubwo turi kubona birageramo biracyari gukurikiranwa inzego ku mupaka wacu zirahari ziri gukurikirana buri kimwe cyose icyo twasaba abaturage ni uko batekana noneho amakuru yose icyaba kigishobora kuba twabamenyesha niba na semwe hari bwo muratangira kuganira n'abahanga bababwire ikirunga uko kimeze muri kano kanya ese koko niba biri bugere mu Rwanda cyangwa se birakomeza kujya hiryo turi kureba ngira ngo mubonye yuko hari za helikopteri ziri kuganayo zibarimo bashakisha amakuru kugira ngo barebe uko kirimo kigenda dutegereje rero ayandi makuru ya tekinike ajyanye n'ibya tekinike ariko kugeza ubu ikigaragara ni uko ku ruhande rwacu abaturage batekana nta kibazo ubu baryama cyangwa se babe bategereje amakuru kuko burije rwose baryama nihagira ikiba n'ubundi dufite inzego zubatse neza habaye hagize ikiba hari uburyo butandukanye twabageraho tukabamenyesha ariko kugeza ubu ngubu nta kibazo gihari ubwo nibatekane rwose murakoze cyane meya murakoze namwe kandi rero ni ibyo twavuga ubwo turagenda dukurikirana uko aya makuru agenda azabona mu kanya muraza no kuba mubibona nanone uko biraza kuba biri mu makuru yacu ataha urakoze cyane Fredy Ruterana tukiri kuri ingingo turi kumwe na Dr. Odinye Rwampungu akaba ari impuguke mu bumenyi bw'isi Dr. Odinye muratwumva neza mwiriwe mwiriwe ndabumva mu kanya twavuganaga n'abari Rubavu batubwira uko babibona mu kirere uko bimeze twajyaho namwe tubabaze nk'impuguke mwe hari amakuru mufite ajyanye n'iruka ry'iki kirunga se ntabwo baramenya ni Nyiragongo ni Nyamuragira mwebwe hari icyo mwaba mubiziho ese hari ibimenyetso byari byabanje kugaragara byaba biteguza ko iki kirunga cyaba kiri hafi kuruka murakoze icyo tuzi ni uko Nyiragongo twari tuzi neza ko lac yayo ya lave irimo izamuka hari abashakashatsi bitwa ba Mario Tedesco bigeze kubivugaho muri October umwaka ushize ariko nk'uko ibintu byose byo bijyanye no bumenyi bw'isi na makuru ashobora kukubwira ngo bizabuye umunsi icyo uteganya ni kureba za information na za données ziza noneho ukateganya ari ibintu bakoresha bita za alert bakavuga ngo nyamuneka habaye iki kugeza ubu na alert irasohoka ivuga ku baturage ko hari ikibazo iki kirunga cya Nyiragongo cyaherukaga kuruka mu mwaka wa 2002 ubundi
mu busanzwe iyo hagati yo kugirango ikirunga kiruke kizongere kuruka n'undi habari imigihe kingana iki biba byagenze bite oh biba bihinduka cyane biba bihinduka cyane nubwo cyarutse muri 2022 ubu tukaba turi mu 2021 ari igihe kigeze kuruka muri 19 na 77 birahinduka biterwa n'ikintu kimwe Nyiragongo niba ari Nyiragongo tuvuga Nyiragongo kugira ngo iruke bisaba ko lava lake yayo izamuka ku buryo yarenga ikameneka cyangwa se hakazamo fracture mu mpande iyo lava lake ikameneka nicyo gituma iyo izamutse bitabitera ikibazo Nyamuragirira yo iruka imena muri Virunga Park nago abantu benshi bakunda kukugira ukwiruka ari kuko yo itagera ku baturage cyane ariko iraruka nayo nizo ebyiri ziri active muri Virunga chain donc kuvuga ko nago wabyitegura ngo uvuge ngo ejo izaruka icyo ubona nuko igiye kuruka itanga amakuru ko igiye kuruka biboneka muri geophysics equipment zihari muri lake kuri Nyiragongo zirahari observatoire volcanologique ya Goma irabifite itanga makuru rero ariko nago ishobora kubwira ngo ayo makuru nago ashobora kubwira ngo izaruka uyu munsi kandi nyuma y'imyaka 10 izongera iruke ibyo nago bibaho Dr. Dinyerwa Mpungu turabashimiye cyane kuri ibyo bisobanuro muduhaye murakoze cyane nawe